Suka imbaraga nyinshi Mana ku bavugabutumwa, bakwamamaze bakomeye batajegajega, kuko dore benshi baraguye kubw'imbaraga nke, nubwo shitani irushaho kubagushagusha runono. Si neza ko ufite imbaraga nyinshi zirenze kuze. Nyemerera mubyeyi, uzibasukeho, basenye kandi bakongore indiri ze zose, kuko Eliya yasenyeye Bayali. Bene data, nshuti z'umusaraba, ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Umwami Imana nabishimire. Ni wa mugaragu w'Imana isumba byose, iyaremye ijuru n'isi, ubasuhuza, Maniraguha Ntimugura Faustin, abenshi muzi ku izina rya Mwenyemari. Nari maze igihe ntagaragara hano kuri izi mbuga, kubera ko abenshi mwakunze kunyumva ku majwi. Rero niba ushaka kujya ubana nanjye kenshi, kora subscribe, ukore like, hanyuma tujye tubana kenshi kuri uru rubuga rwa Niwe Mucyo TV Official. Iyi ni channel iziye igihe kandi ije kukubwira icyo Imana igushakaho mu bihe nk'ibi. Abahanuzi badutse ari benshi, kandi abavuga ngo Imana yavuze ni benshi. Ntabwo ushobora kumenya ab'ukuri n'abatari ab'ukuri utarimo gufata ibihe byo gusenga. Fata ibihe byo gusenga, wige gusenga umunsi ku munsi, ntugasibe. Uzi ko hari n'abantu batazi gusenga bagiye kurya, abona ibiryo akahuranya tu, ntazi ngo byatekewe he, ntazi ngo byatongerewe iki, byose akarya akahuranya, ntanabisengere ngo Imana ibihumanure. Benshi niho mutegerwa, benshi niho mucikira intege, nyamara mushatse mwaba amaso. Amahoro y'Imana nabe muri mwe.